Yesu ashimwe bene data, Imana ihimbazwe kandi Imana ishyirwe hejuru. Uyu munsi ni itariki 5 z'ukwezi kwa 9. Nkuzaniye mesaje yawe, nkuzaniye ubuhanuzi bwawe, nkuzaniye ijambo ry'ihumure. Reka dusome ijambo ry'Imana kuri iyi tariki ya 5 y'ukwezi kwa 9 ku cyumweru. Wacire ubuhanuzi bwawe, hanyuma uza kwandika muri comment, ukandira like na subscribe, usharinge n'abandi kugira ngo nabo bakire ubuhanuzi. Twasoma ubutumwa bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka, ibice byaho ni 12. Turahera ku murongo waho wa mbere. Mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, ibice byaho ni 5. Turahera ku murongo waho wa 12. Biravuze ngo bukeye ubwo Yesu yari ari mu mudugudu, haza umuntu urwaye ibibembe byinshi. Abonye Yesu yikubita hasi yubamye, aramubwira ati, databuja, washaka wabasha kunkiza. Yesu arambura ukuboko amukoraho ati, ndabishaka, kira. Muri ako kanya uwo murwayi arakira. Imana ihimbazwe. Umaze igihe usenga, umaze igihe kirekire winginga Imana igaceceka, ukabona ibibazo byawe, ukabona nta kirimo kirahinduka. Ariko muri uku kwezi kwa 9 nkuzaniye ijambo rivuga ngo uyu munsi Yesu ahinduye amateka y'ubuzima bwawe. Uyu munsi ibyari byaranze guhinduka birahindutse. Uyu munsi amateka y'ubuzima bwawe arahindutse. Uyu murwayi ntabwo yatekerezaga neza ko Yesu yamugirira impuhwe, ntabwo yatekerezaga ko Yesu yamugirira neza. Ngo arangije uwo murwayi aragenda yegera Yesu, arangije aramubwira ngo databuja, aciye bugufi imbere yiwe, aramubwira ngo databuja, ushaka wankiza. Yesu ngo arangije arambura ukuboko akora ku burwayi bwe. Yesu arambuye ukuboko ku bintu byari byaranze. Yesu arambuye ukuboko akoze ku bintu byari byaranze gukunda. Imana ikugaruriye amahirwe yawe, Imana ikugaruriye umugisha wawe, Imana ikugaruriye ibyo umwanzi yari yarakunyaze. Umva ubuhanuzi budasanzwe nkuzaniye. Imana ije gutanga inzandiko zibahesha ibyanyu umwanzi yari abanyazi. Imana iguha urwandiko rukwinjiza mu migisha yawe. Imana iguha urwandiko rukwinjiza mu mahirwe yawe. Imana iguha urwandiko ruguhesha ibintu bya umwanzi yari yarakunyaze. Ela bibosa kunti before manga de helia kunti before manga. Umva nkubwire mama, mubyeyi, mugabo, musore, mukobwa, hari ibyo warebaga ubwawe ukabona bisa naho byaje, ariko ubona umwanzi arabikunyaze. Ubona ibintu byawe umwanzi arabikunyaze. Message y'uku kwezi kwa 9 kuravuze ngo Imana ikuzaniye ibyo umwanzi yarakunyaze. Imana igusingirije imigisha yawe. Umwanzi yari yarazimije inyenyeri yawe, ariko Imana igusingirije inyenyeri yawe. Inyenyeri yawe yongeye kwaka. Umva nkubwire, Imana iguhaye kwaguka, Imana iguhaye kunezerwa, Imana iguhaye kunezererwa imbere y'abifuzaga kurira. Imana iguhaye iguteguriye ameza imbere y'abanzi bawe. Nyemerera ahantu uri wandike ijambo muri comment, wandike ngo ndashima Imana ko Imana ibikoze. Ni ukuri uku kwezi kwa 9 we wizeye amagambo mvuze, kurarangira wakiriye ibintu bidasanzwe, kurarangira ibintu byari byaranze guhinduka bihindutse, kurarangira imigisha yawe, wakiriye imigisha yawe. Andika ijambo muri comment, usharinga n'abandi. Hari n'abandi bari bamaze gutakaza ibyiringiro, barebaga bakabona ibintu byabo byaranze, bari bamaze gutakariza Imana icyizere, ariko uyu munsi uhawe urwandiko rugusingirije imigisha yawe. Imana ihimbazwe. Ukandi subscribe na like na share, usharinga n'abandi nabo bakira imigisha. Ukwezi kwa 9 kubaye ukwezi kudasanzwe ku buzima bwawe. Nimero tere haleluya, ubwira Imana ngo ndagushimiye ko usingirije imigisha yawe. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe mu izina ry'Imana wacu Yesu.